Sinshidikanya kubikubwira kuko ndakubwira ukuri mwahishwe. Muri iyi minsi indirimbo yose igezweho mu Rwanda wumvamo akajambo ngo ere, hari abakeka ko ari izina ry'umuhanzi runaka, ariko burya ni agashya kazanywe n'umusore utunganya umuziki witwa Producer Element. Amazina yasanzwe ni Fred Robson Mugisha, akaba akomoka mu murenge wa Bwishyura, aho ni mu karere ka Karongi. Producer Element wadukanye ele muri buri ndirimbo yose akoze, ndetse rwose karenza ikaba hiti. Ese uyu musore ni bwoko ki? Ese ubusanzwe ni muntu ki? Ubundi yazamutse ate? Byose ni mu kiganiro Menya Ukuri Mwahishwe. Iyi ni Press TV 5G ukomeje gukurikira. Reka ngusabe gukanda subscribe, aho uzumva ere uzamenye ko ari indirimbo yatunganyijwe n'umusore ukiri muto, akaba yitwa Element. Akiri umwana burya yari afite inzozi zo kuba umukinnyi ukomeye w'umupira w'amaguru nk'abo ba Lionel Messi, ba Ronaldinho ndetse n'aba Cristiano Ronaldo. Ubwo yajyaga kwiga mu cyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye, nibwo yazibukiriye ibyo gukina umupira w'amaguru. Nyuma yaho yaramaze kugirwa DJ w'ikigo, ariko nabwo yatangiye kwiga gucura injyana akoresheje programu yitwa FL Studio. Yashyigaraje guhinduza indangamuntu, ahageze asanga ntiyahava, bityo ngo asubire mu misozi y'icyaro mu karere ka Karongi. Producer Element yarakiri umwana, yaje guhura n'umuproducer witwa Izo wakoreraga muri Nep Records, yakorewemo n'abahanzi nka DJ Pius. Kuri we ngo byari nk'ibitangaza kujya aho hantu akasanga umuhanzi w'icyamamare ariwe DJ Pius. Yaje kuganira na Izo amubwira ko azi gucura beat, gusa bamusaba ko ibyo yabireka ahubwo akibera umuhanzi. Ati cyo gihe nahise ninjira mu bintu byo kuririmba, uwo ni Element. Ibyo gutunganya indirimbo sa n'ubyibagirwa, ariko ndi mu rugo nkajya nikorera injyana cyangwa se icyo nakwita beat, bityo nkaziririmbamo kuko Izo yari yaranyemereye kumfasha. Izo wari waramwemereye ubufasha, yaje kubura umwanya umuhuza n'umuyobozi wa Country Records kugira ngo bakomeze kumuba hafi. Kubera ko kubaka izina mu muziki bisaba ingufu, yaje kuva mu byo kuririmba ahitamo studio atangira gutunganya indirimbo production mu buryo buhoro buhoro. Umuyobozi wa Country Records uzwi nka Nobja yaje kubimufashamo mushakira amahugurwa y'amezi atandatu mu bijyanye no gutunganya indirimbo yahawe n'aba producers bo muri Nigeria. Yatangiye gukora indirimbo muri Kanama 2019, ariko agakorana n'abahanzi batazwi. Muri icyo gihe nibwo yakoze injyana y'indirimbo y'umuhanzi Danny Vumbi yitwa Muto Vumbi, n'abamuhuza na Bruce Melody waje no gutuma atumenya izina Element. Element yemeza ko indirimbo Hands Up yakoreye Bruce Melody yamubereye nk'itara ryamucaniweho, kuko kuvuga abahanzi bamumenye bagatangira no kumugana. Bruce Melody ubwo yakoraga iyo ndirimbo Hands Up yifashishije imbuga nkoranyambaga kugira ngo yereke abakunzi be uko biba bimeze muri studio iyo bari gutunganya indirimbo. Muri iki gikorwa hagaragaye imisura nshya, bica abantu bakomeza gutangara. Uyo sura yari uyu musore muto cyane, akaba ariwe Element, ariwe rwose wari wicaye imbere ya piano yiteguye gukora iyi ndirimbo. Bruce Melody icyo gihe yavuze ko uyu Element nubwo atamenyerewe mu muziki, ariko afite ubuhanga budasanzwe, ari nayo mpamvu yemeye ko bakorana. Intego ya Element nuko rwose mu myaka itanu iri imbere azaba amaze gushyira itafari rigaragara ku muziki nyarwanda, by'umwihariko mu bijyanye no gutunganya umuziki ndetse n'urwego rw'ubuhanzi. Muri bagenzi biwe by'umwihariko akorera nabo rwose akabafasha gukomeza kuzamuka, yewe no muri za Nigeria bakazabasha kugerayo bagakorana indirimbo n'abahanzi bakomeye hano ku ruhando mpuzamahanga, by'umwihariko hano ku mugabane wa Afrika. Kugeza ubu ngubu Producer Element amaze gukorana n'abahanzi bakomeye cyane bo mu Rwanda, ntabwo nabavuga ngo mbarangize, barimo Medi, barimo The Ben, barimo Davis D, Christopher, Mico The Best, Platini, Danny Vumbi, Bruce Melody ndetse n'abandi benshi. Nk'uko mwagiye mwumva indirimbo z'amahiti zagiye zisohoka, ndagushimiye kuba wabanye nanjye. Twongere duhure mu bindi biganiro byacu biraza kuba bikugeraho mu masaha ari imbere. I love you so much, ndahari ku bwawe kandi ndagukunda cyane. Ntiwibagirwe gukanda subscribe kugira ngo ibyiza nk'ibi ngibi bijye bikugeraho neza cyane tukibishyiraho.